Siruka ngana nibyayo ngana wahiriwe Kongukomeja mawoko kugeza kundunduro Ukenyeje umurava muzuzi mbaraga Bazahindu mushitsi bamenye ko nagukuze Bazamenya kuru wanje nanje nduwa reka rero tubashimire kwihangana kanyamutegereje abari bagiye kwa muganga none bamaze kuhagera nagira ngo rero amasaha yo ntahagaze gahunda twa twihaye amaze kugenda irenga naringize ngo rero mbabwire uko tugiye gukora muri aya masaha make asigaye kuko ibi byose turabikora kugira ngo saa sita mu kadomo tuze kuza kuba turi rusororo ubwo rero Pasteri Dani agiye kubanza n'isengesho rihumuriza umuryango hano mu nzu ikintu kindi kiri bukurikiraho nyuma yaryo tugiye kuza gukora gahunda yo gusezera ku mubiri wa nyakwigendera turaza kuza rero kubikora mu buryo bwiza kuko iyi nzu nini kandi naho gusohokera harahari dushatse twaza kuza kwinjira tukinjirira inyuma tugasezera dusohokera ngaha dusubira mu byicaro hanyuma icyo ni gisoza turaza kuza gusohora umubiri kuko aho ngaho nabonye kuhatera bitoroshye turawushyira hano ku rubaraza noneho tubone gushyiraho umwanya w'ijambo rya Pasteri Dani ryo guhumuriza nyuma y'iryo jambo iminota iza kuza kubisigaye turaba tuyireba turababwira n'amateka cyangwa se umwirondoro we hanyuma turaza kureba yaba hari abantu bake dushaka gushyiraho bashaka kugira icyo bavuga kuri muzehe bitewe n'igihe kuko uyu mwanya n'ijoro twawukoresheje mu buryo buhagije abantu twabahaye kandi biniguye ariko umwanya nituba tukiwufite kubaje uyu munsi turaza kuza kuwukoresha nituba tutawufite kandi turabubwira igikurikiraho reka rero mbashimire kandi mukomeze kwihangana murakoze cyane bavandimwe mukomerere mu mwami kandi muryango mugari Bibiliya itubwira neza ngo niturira turire ariko twekura nk'abadafite ibyiringiro dufite ibyiringiro mu mwami dukomere kandi dukomere mu mwami kubera yuko abacu basinziriye igihe kimwe bazakanguka reka dusenge Data wo mu ijuru Imana ishobora byose ihumure kandi ibyiringiro byacu wowe uvuga bikaba wategeka bigakomera
ducishwe bugufi imbere yawe uyu munsi wa none mwami tugusaba kugira ngo bane natwe uduhe imbaraga niwe gusa ushobora kuziba icyuho cy'uyu mubyeyi mu mitima ibabaye kandi ishenguye uyu munsi mwami utubere imbaraga utubere ibyiringiro kubera hano uziyobora uzibemo mwami mwiza duherekeze umubyeyi wacu dukomejwe nawe duherekeze umubyeyi wacu mu cyubahiro kandi ubane natwe kuva dutangiye kugera dusoje mwami twe nk'abana b'abantu turi bugiraho tugarukira ariko wowe ubera hose icyarimwe mwami mwiza ukomeze kubana n'uyu muryango kuko utawutererana ibyiringiro byacu biri muri wowe mu izina ry'umwami wacu Yesu amen ya harakoze pasiteri Dani nivugurujeho gatoya nari mvuze ko tujye gusezerera tuzenguruka yaduciye inyuma ariko ndebye hano sanga ni hagari turahazenguruka kandi bikunde turinjirira hangaha dusezerere tuzengurutsa ha twongera dusohoka kuko mbonye hahagije nta mpamvu yo kujya inyuma murakoze rero reka dusabe yuko iki gikorwa cyo gusezerera cyakorwa mu buryo bwihuse kugira ngo tukidatwara undi mwanya ubwo rero n'abari ruguru mwatambuka igikorwa kigatangira murakoze Shooting me,
Yes,
Ya reka dusabe babana rero baze hano banyegere kugira ngo dusohore umubiri hanze Ive nabo mwari kumwe mutambuke Yesu ya neguriye, ora ngama
reka rero imyanya yatubanye mikeya kuko hanari hatoya ariko turaza kuza kwihangana abantu bagifite makagongo muze kujyana mwihangana mu bisa abantu bakuru niwo muco wacu kandi turabusangiye ubwo rero dufite abantu b'abasaza badashobora guhagarara umwanya mugende mubiye hakanya yewe namwe turangana turahagarara ntacyo bidutwara murakoze reka nsaba abasaza barimo mutambuke hariya ndabona imyanya irimo rwose babampera imyanya abantu bashashaka ngo yemwe ndirimbe rwose protokole mudufashe nabakiri bato bagiyumviyeho mugende mudufasha mugira abakecuru mu basohore baze bo bicara hangaha abandi tuzamuke hano dukomerezaho gahunda turakererwa cyane abakecuru mu bamperizo ntebe hano hafi kuko hano haraterera bo bicara hafi hangaha ariko abandi mwicare ruguru ya nagira ngo kubuhanga bw'ibyuma bagabanyaho gatoya tugakomeza dushimira abantu badutabaye baturutse mu bice bitandukanye kandi mwazindutse musaza wacu twaje guherekeza umunsi yari n'abatamuzi niyo mpamvu byari bahe ngombwa yuko mvuga muri make ya umwirondoro we kubera yuko harabaziranye n'abana n'inshuti ariko bakaba batari bamuzi nari mvuze rero ngo reka mbanze mbanyure mu mwirondoro we kugira ngo abantu baje hano baze kumenya ngo uwo twaje guherekeza ni nde aha rero mpagaze n'abandi bose bari bugira iki ijambo bafata baraza guhagarara ha kugira ngo icyerekezo cya cameraman gikunde bitewe n'igihe kizuba amateka ya nyakwigendera uhagaze Matiyasi uhagaze Matiyasi ni mwene Ntoyiryo na Nyiranduhura Asira yavutse mu mwaka w'1929 avukira mu majyepfo
ahahoze ari komine muyaga inyemanzi hanyuma kabarize amashuri abanza aho ngaho nyine mu mwaka w'igihumbi kimwe na 1958 nibwo yashatse arubaka yagize amahirwe yo kubyara abana 8 muri abo bana 8 harimo abahungu 4 n'abakobwa 4 muri bo kubera impamvu z'isi babiri bakaba batakiriho umuhungu n'umukobwa bakaba batakiriho hakaba hasigaye abahungu 3 n'abakobwa 3 igeze mu mwaka w'igihumbi 1960 kubera amateka y'igihugu cyacu yarahunze anyuze i Burundi akomerezamo ajya Tanzania aho abanshi bazi mu nkambi y'umuyenzi aho ngaho yahamaze imyaka myinshi muri kiriya gihugu kugeza muri 1994 nibwo yaje gutahuka nk'abandi bose ashyikira mu karere ka Kirehe mu murenge wa Nyamugari ahitwa Mwirama yahamaze imyaka yana itari myinshi aza kuza kuvayo ajya hakurya hanga ku muyumbu nahara hatura mu gihe kitari kirekire cyane nibwo yaje kwimukira hangaha ikabuga ahatuye ubu ngubu muri uyu mudugudu yaramaze mu gihe kinini akaba rero yarasanga rwara mu buryo busanzwe ariko bidakabije aya mezi birashize guhera ku itariki ya 18 z'ukwezi itariki ya 8 mu kwezi kwa 8 ku itariki ya 24 nibwo yaje kurwara mu buryo butunguranye bamujyana kwa muganga guhera icyo gihe yafashwe adashobora kwimenya abaganga baragerageje mu buryo bushoboka bwose baravuye mu buryo bushoboka bwose guhera kuri izo tariki ya 2024 baramukurikiranye ntabwo rero byaduhiriye kugeza ejo bundi ku itariki ya 18 z'uko kwezi kwa 10 abaratabarutse abaganga ntacyo batakoze ibyo bashobora gukora barabikoze abana mu buryo bushoboka bwose bararwaje nkuko bigenda bamwitayeho mu buryo bushoboka bwose nta burangare bwabayemo no munsi aha hantu rero hose yagiye abana n'abantu neza abo twari kumwe n'injoro hangaha bagiye bamuvugaho ubuhamya n'ibigwi ku buryo nituza no kugira n'akanya tuza kubisubiramo mu buryo bw'incamake ariko yabanye neza n'abantu mu buryo n'amembarira hangaha yadutabaye irabigaragaza kandi no mukanya baragumya biyongere akaba rero ashaje yarafite imyaka 94 ukurikije igihe yavukiye n'igihe atabarukiye ni imyaka 94 murumva yuko ntabwo ari myinshi ariko sinamike ntabwo ari mike yegeranyije n'uburame bw'iki gihe ibyanditswe bivuga yuko umuntu azara imyaka 70 yakabye akagira 80 we yarongejwe yarari mu nyongezo ubu rero akaba asize n'ubundi abana 6 abahungu 3 n'abakobwa 3 akaba asize n'umuryango w'abuzukuru 23 akaba asize n'abuzukuruza 6 ubu rero yaranzwe n'ikinyabupfura n'ubunyangamugayo mu muryango rero turahombye kandi duhombye inama nyinshi asize icyuho rero reka dusabe inshuti n'abavandimwe rero kuzaba hafi y'umuryango Imana ibagirire neza nari nyuzemo mu ncamake kugira ngo muze kuza kumva umuntu mwaje guherekeza wari we ariko kubera ko nzi ko abantu bababaye kandi bakaba bafite imitima idatuje nari nsabye Pasteur Dan kugira ngo mu ijambo ry'Imana mu gihe dusigaranyuze uhumurize abantu bose baje kudutabara ndetse n'umuryango muri rusange asigaye nyuma yo guhumurirwa turaza kuza kureba umunye dusigaranye mbabwira ikintu kiri bukurikire mukomeze kwihangana akazi cyane mwaramutseho nitwa Muhire Dani Dom Pasteri nibyo witoro rya Worship Center I Kanombe nagira ngo dusangire ijambo ry'Imana mu mwanya muto kandi uyu munsi cyaduteranije hano
nuko hari watuvuyemo nongere nibutse abantu baraha kuba hari watuvuyemo tugaterana nuko hari ikimana yavuze mbere na mbere mu itangiriro ibintu mubona mu itangiriro ibice bibiri Bibiliya itubwira neza ku muntu dukomokaho ari we Adamu Imana yababwiye yuko nibaramuka batayumviye urupfu ruzaza nta yindi nkomoko yarwo urupfu rwaje ruturutse ku kutumvira Imana mu buntu ndetse n'ubushake n'amahitamo Imana yahaye umuntu umuntu ahitamo kuyigomera no gupfa barapfa Adamu bwe yamaze imyaka 930 yari imyaka myinshi bigaragara yuko Imana umugambi wayo wari ukugira ngo umuntu azakomeza arame undi muntu wabaye imyaka myinshi mateka yisibayeho nuwo bita Metusera yamaze imyaka 969 abandi bose bamukurikiye no kugera kuri uyu munsi Mumvise yuko tugejeje kuri 70, 80 wakomeza kugirirwa ubuntu kagera 90 ariko nta uragera 150 no kurenza muri iki gihe cyacu Bavandimwe rero nagira ngo mvuge ngo Imana ibyo yavuze ntabwo ijya yivuguruza gupfa turapfa ariko nongere mbakomeze mbabwira ngo uyu mubyeyi waduteranirije hano ntabwo ari muri zirambaho mubona hariya harimo housing harimo umubiri we ubugingo bwamaze kugenda turaza kubibona mu byanditswe abaganga baragerageje uko bashoboye bagerageza kuvura umuryango uragerageza kugira ngo bite ku mubiri kuko ari bo bavuraga ariko nyirubugingo ubutanga abujyanye imirimo y'abantu n'abavandimwe irahagarara Karero nongere mbabwire ngo nubwo gupfa dupfa ariko hari ikidashobora gutwara ubugingo bwacu burarinzwe buri mu biganza by'Uwiteka Imana. Katwumve ijambo ry'Imana Mose umugaragu w'Imana Mose wumvise Imana Mose wabonye Imana Mose wakoreye Imana yasenze asaba iki Uwiteka mu gitabo cya Zaburi ya 90:12 haravuga ngo utwigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge utwigishe kubara iminsi yacu ubwo nibwo buryo butuma dutunga imitima y'ubwenge bavandimwe Mose yasenze irisengesho ntekereza yuko kuba yaragendanye n'Imana kumva ijwi ry'Imana akabona Imana ikamwiyereka mu buryo butandukanye butangaje ariko agira isengesha senga nifuza umuntu uri hano mbere yuko igihe cyawe nawe kigera kuko iriya niyo nzira tuzayinyuramo twese mbere yuko igihe kigera kugira ngo ufatwe Mubwiriza yaravuze ngo amafi afatwa mu rushundura ni nako natwe dutungurwa n'umunsi wacu nk'uyu nguyu aho wikoreraga ibintu byawe byose uko wategekaga ibihe byawe ukajera ibihe byawe ariko ugatungurwa iyo ukurikiranye amateka uko byagenze ntabwo yari yarwaye mu gitondo ntabwo yari yarwaye ku mugoroba ariko yaratunguwe tugira imigambi myinshi tugira ibintu byinshi dushyiraho tugategura ariko umunsi ukadutungura Mose aravuga ngo Uwiteka uduhe umutima w'ubwenge kugira ngo tubashe kubara iminsi yacu tubara iminsi dushigaje tubara iminsi dusoje hanyuma dutunga umutima w'ubwenge wo kumenya yuko Uwiteka hari igihe azagera agakomanga akavuga ati ndagukeneye Mutima w'ubwenge uguhesha kumenya yuko utiremye. Mutima w'ubwenge
uguhesha kumenya yuko ashobora kuza kureba imirimo y'amaboko ye akaguhamagara kugira ngo umenye amenye ibyo wakoze umuhereza icyo bita abongereza accountability imyaka wahawe kuri isi igihe umaze wayikoreyemo iki wayikoreshejemo iki wigeze wita ku muremyi wawe uwo ni wo mutima w'ubwenge bavandimwe kumenya yuko hari umunsi umwe hari igihe kimwe imigambi yawe izahagarara yamara guhagarara ugasubira aho wavuye umubiri nawo ugasubira aho wavuye Mose aratubwira ijambo rikomeye utwigishe kubara iminsi yacu kugira ngo dutunge imitima y'ubwenge abanyarwanda bakoresheje imigani ikomeye ivuga ngo umwijuta w'ikinonko ngo ugira ngo imvura ntizagwa hari igihe umuntu ahagarara yareba iby'amaboko yakoze kibaza yuko ari ubuhanga bwe kibaza yuko ari imbaraga ze yareba achievement ze zose ibintu agezeho akavuga ati ni jye ushoboye akibaza yuko igihe kimwe azafatwa ntamenya hari mu myenda yari afite agahitirwa mu myenda bakamutoranyiriza wari bwambare bakamutoraniriza isanduka ari bujemo bakamutoranyiriza irimba ari bujemo bakamutoraniriza n'umunsi wo gushyingurwa umuntu yari umuhanga yakoreshaga mudasobwa yakoreshaga ibintu byose ariko igitondo kimwe ibyo bintu byose bigahagarara bavandimwe nta wishoboye yarashoboye gukora ibintu byose nigeze gushyingura umusaza yari afite izina bitaga naramabuye naramabuye ndamwitegereza mu myaka yose ariko naramabuye wari ukomeye wari ufite ibigwi barangije baramuzingazinga bavandimwe reka nongere mbabwire ngo muri iki gihe tugihumeka tugifite ubuzima iri sengesho rya Mose twaryigiraho byinshi kugira ngo uwiteka duhe umutima w'ubwenge kadusome muri Yesaya ibice 25 murongo wa 8 haravuga ngo kandi urupfu azarumira bunguri kugeza iteka ryose uwiteka imana izahanagura amarira ku maso yose n'igitutsi batuka ubwoko bwayo azagikura ku isi hose uwiteka niwe ubivuze kanongere mvuga ngo hari igitondo kimwe uru rupfu rutera abantu ubwoba urupfu ruhagarika imigambi y'abantu uru rupfu ruduteranyiriza hano abantu bakarira niba hari imisozi muri iki gihugu cyacu yuzuye amarira menshi n'agahinda kenshi mu barusororo ruguru hano tugiye kugera n'indi misozi yazaremera na za Nyamirambo n'ahandi hatandukanye bashingura iriya misozi iririwe amarira menshi cyane hariho abantu b'imigambi myinshi cyane hariho abantu b'ibikomerezwa benshi cyane bashingwe baryamye hariya abantu baririye kuri ruya musozi ababagiriye neza bafite amateka yacu menshi bariyo hariya ariko nongere mbabwire bavandimwe kubera yuko umunsi umeze nk'iyo ngiyo yabayeho nanone watugezeho uwiteka aravuga ngo imana izafata urupfu izarumira bunguri hari ahantu rwagenewe rwateguriwe umunsi ntarengwa ruzafatwa rugakurwaho kuri iyi si icyo gihe uwiteka ngo azaduhanagura amarira twarize bavandimwe mwongere mukomere mwongere mugire ihumure igitondo kimwe kizagera uwiteka afata urupfu hanyuma ngo abakiranutse abantu bubaha imana abantu bazi imana barize amarira ngo hari igitutsi bashyizweho narabibonye henshi cyane aho abantu batukwa aho abantu bavuga aho abantu bizera imana bagera mu gihe nanone gikomeye bigahinduka igitutsi kuri bo hari igihe abantu babaserereza bakabavuga ukundi bigahinduka igisebo yuko bubaha imana bakababaza ngo ko mwubaha imana
ko mugendana n'Imana ni iyihe mpamvu ibintu nk'ibi byabageze nongere mbabwire ngo icyo gitutsi Uwiteka azakidukuraho igitondo kimwe ubwo azatandukanya abubasha Imana n'abatayubaha amarira twarize kuri iyi si tuzayahanagurwa amarira twarize tubura abacu hari umunsi kariya kagabo k'urupfu kazafatwa hanyuma nako kakazingwa zingwa hanyuma abera bakava mu bituro turaje tubibone mu ijambo ry'Uwiteka Imana hanyuma bakazuka bakazukira kudakorwa n'isoni ahubwo bakazukira umunezero hari igitondo kimwe bavandimwe kanongere mbabwire yavuze ngo tuzapfa kubera kutayumvira ni nayo yavuze yuko tuzazuka niduhitamo kuyumvira kanongere mbabwire neza mugabo umwe yari afite umwana we mu modoka amuhetse barimo bagenda uko yari yakinguye idirishya risa naho rizamuye hejuru naho uruyuki rwari rurimo umwana yicaye inyuma isatwaye imodoka akajya kubona akabona umwana arimo arahunga hano arirukanka hano ahungana n'uruyuki akirana narwo hanyuma isarebye muri retroviseur arebye ukuntu umwana agira aramaza umwana wanjye niki arambwira ati papa uruyuki rumereye nabi isarahindukira afata rwa ruyuki arufashe mu ntoki ze uruyuki ruramuruma rumurumye arangije arurekura arukuye rurongera raduhera rwirukanka umwana yongera gukomeza kwirukanka ahungana nabi aramubaza umwana wanjye habaye iki arambwira ati papa uruyuki arangije arambwira ngo umwana wanjye humura uruyuki rugira ruborira umwe gusa urwo ruborira rwanyinjiyemo ntacyo ruri bugutware kanongere mbabwire urupfu rufite ruborira umwe gusa ruborira rw'urupfu n'icyaha Yesu yarakinesheje Yesu yaragitsinze duhumure ntabwo urupfu rudutera ubwoba kubera ko hari umunsi umwe tuzazuka tukazukira umunezero ntabwo urupfu rufite ububasha ku bugingo bwacu rufite ububasha ku mubiri ariko ubugingo buburi mu biganza by'Uwiteka Imana kasoreze mu gitabo cya Yohana ibice bitanu ibice bitanu murongo wa 28 Yohana 5:28 haravuga ngo ntimutangazwe nibyo kuko igihe kizaza ubwo abari mu bituro bose bazumva ijwi rye bakavamo bakoze abakoze ibyiza bazazukira ubugingo naho abakoze ibibi bazazukira gucirwaho iteka kanongere ngaruke kuri ya zaburi mbabwire ngo uko Mose yavuze ngo twigishe kubara iminsi yacu dutunge umutima w'ubwenge Yesu mu magambo ye bwite aravuga ngo ntimutangazwe nibyo hari umunsi abari mu bituro bazazuka abagize neza bakoze neza bakazukira kubona ubugingo hanyuma nanone buri wese wapfuye akazuka ariko abataramenye umuremyi wabo mu gihe cyabo abifashe nk'abiremye batigeze batunga wa mutima w'ubwenge ngo nabo bazazukira gucirwaho urubanza hari umuntu ujyumbaza ese bizagenda bite ikitwa urupfu Uwiteka yararunesheje kubera yuko umugambi w'Imana wari kugira ngo abantu babeho iteka ryose Satani nubwo yawurogoye ntabwo yawunesheje kanongere mbabwire ngo uko mubona muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda Bibiliya tubwira ngo ibyo mubona hano ku isi bibibutsa ibyo bizaba mu ijuru uko mubona hari abantu b'umudendezo mu gihugu cyacu cy'u Rwanda bagenda bagakora ibyo bashaka amanywa n'ijoro ntawo bahagaze hejuru ntawo babaza ni nako bizagenda no mu ijuru abazubaha Imana bazanezerwa
muri cya gihe cy'umuzuko bazahabwa ubugingo bushya babane n'Uwiteka Imana bafite umudendezo babayeho neza nta rupfu nta marira nta nzara nta byago ariko abatarayubashye nabo bahisemo gutyo nabo ntabwo bazapfa bazahabwa ubundi bugingo ariko hari ahantu bashyiriwe jyewe njya nkunda kuhita amageragere uko mubona mu Rwanda bagira amageragere gereza bashyiramo abigometse Imana nayo yateguye gehanamu umuriro gereza yayo izashyiramo muri mageragere yayo ikabashyirayo bakaba bafite ubugingo bw'iteka iyo ngiyo ariko burimo gutandukanywa n'Imana nta munezero kubera ko batayihisemo aho Satani yashyizwe wigometse Imana niho bazashyirwa nabo amahitamo naya uyu munsi kugira ngo wihuze n'umuremyi wawe ariko kuzuka byo ubugingo tuzazuka uyu munsi turacyafite ayo mahirwe bavandimwe nkuko Imana yavuze ngo no gupfa tuzapfa ikavuga yuko no kuzuka tuzazuka hari ibyiringiro birenze ferabeto hari ibyiringiro birenze sima bari bumushyiraho mukanya hari ibyiringiro birenze uriya mwobo hari ibyiringiro bw'impande w'iteka izavuga waturemye tuzongera tuzuke tubane nawe iteka ryose ubuziraherezo munyemere tuvuge ngo amen urupfu rero ntirubatera ubwoba gupfa tuzapfa hari umugabo wagerageje kuruhunga nsabe umuyobozi wa gahunda tambuke ndimo ndasoza hari umugabo wagerageje kuruhunga ararubwira ngo uzanyibutse aravuga ati uzanyibutse abwira upfa tumunsi waje ndakwingi nzu uzanyibutse uzambwira igihe uzaza ntuzantungure rurangije aramubwira ati ntugire ikibazo nzagutungura nzakumenyesha ngo hanyuma kumuturanye hapfa umuntu aragenda ajya gushingura ahandi haruguru uragenda rufatayo umuntu ajya gushingura rongera rugaruka inyuma ruramutorora rugifata umwana ajya gushingura hanyuma igihe kiragera ruramubwira ati rero niwe ugezweho ku rutonde ahubwo atariko narakubwiye ngo uzanye uzambwire mbere y'igihe uzamburire nitegure ndye ibyanjye nsezera abantu ahubwira ngo ariko waba aragiye gushingura kwa runaka ati cyane no kwa runaka zati cyane no kwa runaka zati cyane ati none sinakuburiye sinakubwiye urangije uravuga ngo nta yindi gahunda ihari n'igihe ugezweho ati cyane ngo arangije aravuga ati ntacyo wagize neza kutamfatirana mba naragiye mbere y'abariye none rero kuko wangiriye neza ukambera inshuti nyemerera nkutekere nkutekere nibura nkuzimane hanyuma ukore gahunda yawe ruti nta kibazo ngaragenda rutekera neza igitekerezo amaze kurutekera aruhereza ibyo kurya amaze kuruha ibyo kurya muri bya byo kurya ngashyiramo feneriga nyinshi cyane rurangije rurarya rumaze kurya ngo rurasinzira wa mugabo aragenda afata urutonde afata izina rye ryari kuri nimero ya mbere igezweho arushyira kuri nimero yo hasi aho ruzakangukira uramubwira ruti inshuti yanjye shingiye ku byo kurya byiza wampaye shingiye ku buryo wanyitayeho n'imbaraga wakoresheje ndahinduye ntabwo ndi buhere hejuru ndahera hasi niho yari yageze rero bavandimwe ahantu hamwe gusa twaruhungira ni muri Yesu niwe bwirihisho niwe byiringiro niho gusa abari muri Yesu bazarunesha ntibaterwa ubwoba narwo mwami mwiza turagushima tuguhaye icyubahiro yuko uyu munsi wa none ibyiringiro byacu biri muri wowe ibyiringiro byacu biri muri wowe uduhe gutunga imitima y'ubwenge tubari iminsi dusoje iyo dusigaje tuyikoreremo ibyiringiro tuyikoreremo ibyiza tubane nawe twiyunge nawe kuko uduhaye amahirwe uyu munsi twakaba ari twe turyamye hariya twakaba ari twe tugiye kujya hariya ariko kuba ukitwongera iminsi yo kubaho ntabwo ari ubuhanga bwacu ntabwo ari imbaraga zacu ni wowe gusa uduhe
gutunga imitima y'ubwenge tumenye umuremyi wacu mu minsi yo kubaho kwacu. Turagushimiye mwami uyu mubyeyi mwami mwiza wadukuwemo tuzi neza yuko yageze aho yaturutse mu biganza byawe mu bwami bwawe mwami mwiza twebwe abakiriho dufite inshingano zo kumuherekeza mu cyubahiro duherekeza umubiri we wabanye neza natwe watugiriye neza wadusekeje watwakiriye watugiriye neza mu bihe bitandukanye mwami duhe gutunga imitima y'ubwenge kandi tumushingura mu cyubahiro mwami mwiza gusoza nk'abakiranutsi bose tutanduranije ku muremyi wacu tudakozwe n'isoni mu izina ry'umwami wacu Yesu amen murakoze harakoze pastor Dani bijambo ryo guhumuriza ahavuze yuko yihungiye hasi ruhera hasi wajya hejuru gahera hejuru ahisanye butse rero ko nari ntunanye n'umugabo kera bitaga ntiruhungwa nari ntazi icyo bisobanuye ntabwo ruhungwa rero aho wahurungira rwego gusangayo ariko Yohana yaravuze ngo nimuhumure nanesheje isi hari ibyiringiro rero arakoze rero ku ijambo rihumuriza nkuko nari namaze kubibabwira burya mu kanya gashize nari nababwiye ko afite abana batandatu bariho ariko kubera uburyo bwo gushakisha buriya harabatarahangaha hano hari batatu abandi batatu bari mu bihugu by'amahanga amahanga rero arahanda ntabwo byabakundiye kugira ngo baze guherekeza umubyeyi ubu ngubu baraza kuza gukurikirana amakuru kuri ibi byuma bakoresha ariko harabavandimwe babo barahangaha bohereje mu kanya n'indi hariya ku muryango harabahungu bambwiye bati rwose turwaje tutazi hano hantu ariko twoherejwe na Karisiti yavuga ngo tujye gushyingura umubyeyi bari hariya ubwo rero urumva kubera imiryango n'amashami ariko aho bari hose hari ubutumwa batanze n'ijoro twaraye tubusomye kubabonetse uyu munsi twa twivuje kugira ngo twongere tubusome kuko batashoboye kuboneka ariko hari ijambo batekereje ku mutima wabo ubwo butumwa rero ravuga ngo ni ijambo ryo gusezera umubyeyi wacu ritanzwe n'abana be batashoboye kuboneka hano harimo Karitasi uhagaze dusabe uhagaze na Kariste uhagaze mbere na mbere reka dufata umwanya wo gushimira abantu mwese mwaje hano kwifatanya natwe muri iki gihe kitoroshye cyo gusezera umubyeyi wacu turashimira abavandimwe bacu Alexi Charles na mama Happy n'imiryango yabo babaye bugufi cyangwa babaye hafi y'umubyeyi wacu mu gihe cy'uburwayi turashimira umubyeyi wacu mama utigeze ahwema kuba hafi y'umubyeyi wacu mu bihe byose mama warakoze kandi tukwijeje ko tuzakuba hafi mu bihe byose tukiriho turashimira umuyobozi wacu Gerard n'umuyobozi w'umudugudu wa hano wamubaye hafi akaba ari nawe wadufashije kumugeza kwa muganga mu gihe cyose twamutabaje yabaga ari hafi Imana imuha umugisha Gerard bagusaba uyu mugisha turashimira Viateri Habineza na Egide bamurwaje mu bihe byose yabaye kwa muganga kugeza ku munota wa nyuma barahatubereye bajya mu kimbo cyacu bakora ibishoboka byose kugira ngo umubyeyi wacu atabarukwe n'icyubahiro bamugaburiye mu gihe atashoboraga kwigaburira bahavunikiye umugongo baterura umubyeyi wacu mu bihe atashoboraga kwihagurutsa Imana izabibahembere reka dufata umwanya gushimira abaturanyi bose babanye n'umubyeyi wacu bakamufasha mu bibi n'ibyiza bakinaga nawe igisoro ndabizi neza muzamukumbura turashimira inshuti abavandimwe bamusuye n'abamusengeye igihe cyose kugeza ku munsi wa nyuma Imana nyagasani yo mu ijuru ikomeze barinde turangije rero tubashimira kandi tubasaba ko mwazakomeza kuba hafi y'umukecuru wacu natwe tubijeje kuzabatabara nk'uko mwadutabaye murakoze murakarama n'ubutumwa rero bw'abana batashoboye kuboneka bari hanze ariko banditse inyandiko kugira ngo tuyisomere abantu bifatanye natwe muri gahunda yo guherekeza umubyeyi ubwo rero turayakira ukwiri ndibwira yuko kwisaha rero twari dufite twari twavuze ko saa tanu duhaguruka tujya Rusororo ariko twatinzeho gato kubera impamvu zo kwa muganga
kumugoroba hari abantu bari bashoboye guhabwa akanya bagira icyo bavuga mu magambo magufi ariko nijoro twanisanze kuko hari umwanya munini hari nabo twabwiye kumugoroba ngo ntabwo tubakundiye kubera ko amasaha agiye muzavuga ejo none amasaha aradufashe ariko mu bakazana harimo waruvuze ati nanjye ndafata iminota umwe cyangwa ibiri ngira icyo mvuga nimbona muraza kuza kundebera gusa iminota twakoresha kugera yo kujya ngo ntayirenza sinzi wena ngo twakoresha iminota ingana iki ariko saa tanu zageze n'iminota ingahura n'iminota itatu buriya iminota mirongo ine yatugezayo yati ntabwo yatugezayo noneho tugeze byibura na makumyabiri tugiye gukoresha iminota rero kugeza saa tanu na makumyabiri iyo mirongo ine tuyikoresha mu rugendo ubwo rero mama Belinda nari mbonye uzamura kuko mu bakazana ku mugoroba ntabwo avuga ashobora guhagararira abandi cyangwa se akagira n'undi wamwunganira nawe turaza kuza gukoresha iminota dufite yayumvise araza kuza kukubita ku cyo yashakaga kuvuga umuntu utamuwuririye aho ngaho ndabo bakata nibyo none se murakoze nanjye ndashima imana kubw'uyu munsi imana yaduhaye amahirwe yo kuramuka turi amahoro izina ryayo rihabwe icyubahiro nuko ntibyoroshye kuko imitima irababaye ariko byakanya navuga nti reka dushimire imana kuko papa wacu araruhutse yababajwe n'umubiri ariko hari impamvu hari ibyo umuntu agomba gucamo kugira ngo bigende uko imana ibishaka ndashimira abantu bose bakomeje kudufata mu mugongo abadusengeye abadukomeje mu nzira zose zitandukanye ndashimira cyane abaturanyi bababu ndashimira abuzukuru bababu ndashimira n'abana be nanjye nubwo ndimo ariko bakoze umurimo udasanzwe ntabwo bigeze bacika intege n'imana kandi yarabakomeje ntibyoroshye kuvuga ngo umuntu aratashye ariko uyu munsi navuga ngo umuntu yakagombye no kurira twagombye kumva yuko ari isabukuru imyaka 94 ni myinshi ntibyoroshye kugira ngo umuntu abashe kuyigeza yaratwaje rero nk'uko abana bandi bari bashimiye abana badufashije kurwaza papa wacu ndasaba Manuel na Viatori baze hano Manuel na Viatori n'abana bacu n'abana badufashije bashobora kuba bafite ikibazo batekereza ko bashobora kuba bagiye guhabwa ijambo ariko nta jambo bagiye guhabwa bihangane baze ni umwanya wo kubashimira bo ndasaba rero abana mama Happy papa Belinda papa Teta na mama Teta muze dufatanye gushimira bano bana abana rero ntabwo nabita ko ari abana nimba ari abagabo sinzi imitima yabo uko iteye ibyo byose imana yabakoreyemo bafite umutima udasanzwe n'abana b'intwari ibyo navuga gusa uwiteka azabagure
Ubiteka zabaye gutunga uko badukoreye murimo udasanzwe twatekereje ikintu twabaha sibyo kubasabira imigisha ariko mira kandi navuga ngo ntabwo bari kure y'umuryango wacu aba n'abana bacu kandi bumve ko ari abacu igihe cyose turi kumwe namwe azagira ugira ikibazo uza afite ikibazo cy'icyo cyose ajya twegera tuganire tubafashe nkuko mwadufashije nukuri impano dufite ni ntoya ariko imbere niho hanini mbere hacu hari ishimwe yenda mbere yuko dutanga impano kampe papa Belinda umwanya n'abagira icyo avuga murakoze ibyishye cyane cyane cyambere nabanza gushimira mwebwe mwese mwaje kudutabara mwego mwe byishye mwakoraga mufata umwanya wanyu kugeza kudufata mu gongo murakoze cyane cyo navuga re kuri abana nabana babahe hafi y'umuryango uyu nguyu ubanza Beatori yabanye na papa imyaka irenga 5 cyangwa 7 hanyuma aza kugira nawe ibye akora agira amahirwe akora ibizamini aratsinda abona perime ariko mu mahirwe y'umuryango uko bamusengera uko yabanaga neza n'ababyeyi noneho ugasa nk'ucutse ariko aguma ari umwana wa hano atuzanira uriya rero bari kumwe Manuel Manuel twabanye gyewe igihe kinini cyane turwaje muzehe hari ibyo twe tutabashaka gukora naharaye ndi kumwe na Viatori guhindura muzehe bikana na pe tukamwegura mbega bisaba ubumenyi wabutabufite kumwambika pampa kubyo iki wagerageza bikanga ariko Manuel twarabanaga katwe mwabana mwigireyo akaza Manuel mu minota umwe wagira ngo mbega yari nk'umuseka cyangwa se arahandi yabyigiye akanya gato kanya kabarabishoboye akatuga ati yewe tindabona mwe mutana bishoboye mureke giye nzajya mwigumiraho bose Manuel ngo bona twamubanyeho rimwe nkaba mpari mama epi ya muraraho umugongo ukabora muriye papa teta ya muraraho ukabararwaye navi kibungo naza na muraraho bikaba ngombwa ko dushaka n'undi mwana twafatanya kugira ngo none afashe Manuel cyagihe ntahari cyagihe Karora dahari gihe mama epa dahari wundi namufashe n'uriya mwana wundi umuhungu nawe begeranye urumva bwose twarafatanyije ko ari batatu kurwaza umusaza wacu kugeza igihe atahiye ntako tutagize ntako batagize niyo mpamvu dufata umwanya wo kugira ngo tubashimire ubwitangiye bw'imbaraga ni ukuvuga ngo iyo bavuze mu bana ntabwo mwabumvisemo ariko n'abana bacu Imana yatwihereye murakoze cyane amen yesu ashimwe nanjye numvise uyu munsi nta buri cyo mvuga ariko nari nateguye kuza kuvuga turiho dukaraba ariko byose ni byiza reka mbivugire hano turashima Imana nitwa mama Happy ndashima Imana ku bwa papa yararwaye nk'uko mwabyumvise arwaratunguwe arwara agira ikibazo cya stroke bimufata bitunguranye ahita ajya muri koma rero ari igihe azanzamukaga akandembuza twicaranye na Manuel akandembuza namusanga n'isura ashaka iki
ati ndashaka Imana. Ibyo byamaga imbaraga tugasenga tukamusengera ubundi munsi akongera kandi mbuza namwegera akagira cyati agakora ku kimenyetso cy'umusaraba. Ibyo byose byanyerekaga yuko ashaka Imana nkuko yabivugaga. Rero papa yarababaye natinze yarababaye cyane nkuko babivuze aba bana ntabwo dufite ikintu twabahemba. Njye nageragezaga kumuhindukiza umugongo ukanga. Twakoreshaga ishuka kugira ngo tumuhindukize kuguru n'ukuboko kwari byarabaye paralize atanu ariko hari igihe yatakaga. Yataka tukababara ariko agashaka Imana. Ibyo rero turabishima Imana ko twageze n'umwanya wo kumusengera no kumubwira ijambo ry'Imana nubwo yenda twe twabara dushaka tumusaba n'imbabazi zaho tutamutunganiye nk'abana tumubwira byinshi. Rero papa hari umuntu ninjoro arayanga ngewe rero hari igihe kimwe twajyanye Nairobi arwaye ikibazo arafite ikibazo cy'umutima tujyana Nairobi akancira imigani. Hari agatabo ko muri Tanzania kitwaga Simba na Fisi ngira ngo harimo abakazi akambwira Fisi akambwira Simba akambwira ukuntu akancira imigani myinshi tukaganira ibintu byinshi icyo gihe nubwo yari arwaye twahagira ibihe byiza byo kuganira ku bintu byinshi nshije kuganira nawe ntabwo twamuvuga ngo tumurangize. Yari umubyeyi useka neza yari umubyeyi mwiza iriya foto uko mumureba hariho abagira bati yendirani ya kera iriya foto yayifotowe ari hano tugiye kujya Intarama kwibuka umubyeyi wa mama nta kwezi kwashize ahita arwara ni kuri yari ameze n'abamubonye mwabonye ko ari kuri yari ameze. Papa yari mwiza imbere n'inyuma papa yari mwiza yakundaga abantu Imana yo mu ijuru twizere yuko yamwakiriye. Rero ngarutse kuri aba bana turabakunda turabashimiye twabategura impano nk'umuryango n'impano ntoya ariko mwumve ko tubakunda kandi tubasengera. Viatori twabanye nawe papa yaravunitse ikanombe mwumve imvune ukuntu ibabaza akababara hakabaho n'igihe atubwiye nabi nkabwira Viatori nti via ntimaze ujye wihangana ntugire ngo papa aratwanga. Viatori ati ntabwo rwose ibyo nabitekereza ndabibona Manweri nuko mbese twese twafatanyije kurwaza papa kandi tuzi ko agiye ntacyo adushinje. Rero mumere abana impano twabateguriye nk'umuryango kandi rwose ntabwo bibujijwe nimba mwumva gukomera abantu bana mashyi badufashije mwabikora mubidukorere Imana ibaho umugisha. Akira mbonereho gushimira abantu bose badutabaye ndasinza kongera kugira kandi kanya ariko turabashimira bavuye hafi bavuye kure abavuye iwacu igikondo Imana ibaduhere umugisha ndababona mwese abavuye Kibungo abavuye Rukira abavuye Kimironko abavuye hirya no hino abavuye kure cyane muri Tanzania Imana yo mu ijuru Imana ibaduhere umugisha turabakunda cyane natwe tuzababa hafi igihe nk'iki ngiki kiba gikomeye umuntu abakeneye abandi ni ukuri mwanya ni mutoya ariko turabashimiye tubikuye ku mutima Imana ibaduhere umugisha mwese murakoze. Ya barakoze gushimira nabyo ni ingenzi nibo abo bana nibo mwumvise no mu butumwa bwavuye mu bihugu byo hanze bwoherejwe n'abana badahari bashimira bari abana ariko abahari baravuze batereka dukora ikimenyetso cyo gushima ariko nta nubwo biciriye aho ndibwira yuko n'umuryango uzagira umwanya wo kwicara ugire n'ikintu utekereza. Twari tugeze rero kuri ya minota twari twavuze nari ngize ngo mu bana ba muzehe harimo mukuru dukuriye Charles ngiye kumuha iminota 8 yo ndacunga naye nababwiye nishira ndamuhagarika n'ibiri naye nongeye 8 buriye niyo mpamvu mvuze kuko twari twa hari abaratubwiye ngo duhaguruke hano na 30 twari tuhamagayeyo
ngabwo rero wumvise iminota baguhaye gerageza uvunagure muri bya bindi bavuze ninjoro uhusa nuhagarariye abandi bashoboye kuvuga uvuge akamaro muzi yatumariye n'amateka y'umucamake murakoze mwiriwe mwese papa uhagaze yitwa guhagaze koko yaruhagaze kandi izina ryo muntu yitwa uhagaze Matias umvise yavukiye sinabisubiramo ariko mu byo navuze ejo nasubiramo ibintu bibiri gusa byari byinshi cyane ariko umva iminota bampaye ntimye cyane ababizi muyenzi twabaga mu gikombe bahitaga kwa Matias wo mu gikombe siko Matias sikubizi kanizi yo sikubizi ubwo rero hari Matias ba Matias babiri hari wo ku muhanda munini main road wo Matias wo mu gikombe kugira ngo babatandukanye bakavuga Matias wo mu gikombe batandukanye na Matias wo mu gikombe na Matias wo ku muhanda niga muri primary nagendaga mu rume njya ku ishuri ry'umuyenzi hari hafi yako nkagenda mu rume ari nturagenda n'umusaza witwa Kamanzi umuhungu wari hano kanizi none nkanyura muri ako kayira kuko hanyuragamo abantu bakeye kahura n'urume nkavuga nti kuki papa yagiye gutura aha hantu nkumva ni ikibazo kuri jyewe nkagiraho ikibazo kuri papa ariko nyuma yaho naje gusanga cyari gisubizo kuri twebwe umwana n'umwana ntabwo abazi misiyo cyangwa viziyo ya papa papa yagiye hariya akurikiye ubutaka bunini twaheraga ku musozi wo hejuru tukagera ku rufunzo ngira ngo munabize abimuyenze babanje kumuha bakata muyenze settlement inkambi babanje kumuha hariya hafi yo kwa Kamanzi arahava naho arahagumana ariko akurikira ajya inyuma y'abandi kumbe yashakaga iki ubutaka bunini yafite hectare zirenze 10 kuko nta gitangira wari uhari yagira iruhande murabizi na site plan y'i Kigali kabanza ki iruhande hari ubwo kaba kanini ntimubizi bakita gasigara kakaba ikibanza cyapanzwe ariko hakabaho nakandi bona papa niko yari yabigenje ubwo rero naje kubibona mu niki yagira ngo abone ubutaka bunini ahinga tugire imifuka 200 y'ibishyimbo ijana y'imyumbati murabizi ikigage cyahoraga impuyenzi abashubi bahozaga mu rugo baje guhingira imyumbati kandi arabane igihugu naje kubona ko cyari gisubizo hako ari nakimenye maze gukura ikindi cyakabiri ndabivuga mu ncamake kugira ngo bataza kunyambura mikoro papa yakundaga ibintu by'iterambere kwiga cyane hari mushikiwe wabaga ikaragwe murabizi abantu bimuyenze hari igihe cyageze abantu benshi barakunduka bajya kutura ikaragwe noneho mushikiwe bakurikirana aramubwira tuzaze gutura hano papa aragenda ku visiting ku harambagiza arahabona ni heza aragaruka arambwira ati mwana wanjye kandi nankiri mutoya ati ntabwo nzajya gutura hariya hantu tese kubera iki ati hariya nta shuri rihari ariko ababaye karaga mu mbabare sukubinenga ariko aho hantu bari bagiye hitwaga gitunu abahabaye n'ababyara banjye barabizi nta shuri ryari hari nta vuriro ryari hari nta muhanda wari uhari ahubwo ati sinzimukira hariya nta n'amazi yarahari amashanyazi yo n'imuyenzi ntabwo yarahari noneho igihe kimwe abana burya bakunda guharara bene wabo shangazi masenge yaje kudusura muyenzi mushiki wanjye yitwa Karita uri hanze ashagira masenge ko bajyana ikaragwe barajyana papa yanga kumwima barajyana bajyanye yamaze umwaka cyangwa imyaka ibiri atiga papa arabimenya aragenda aramugarura ngo si ndavuga mu ncamake simvuga ukuntu byagiye bigenda aramugarura ntese kumugaruye ati sha ati hari nta shuri hari nta muhanda uhari nta dispensary yo kwabishiba uri hari avuga ibintu byinshi numva nibyo ndabyibuka papa yaje ndi mu rugo avuga ikaragwe ahetse Karita hano mu bitugu kuko ari umwana atabasha kugenda amugarura mu rugo ibi byose byari iki gushaka iterambere ry'abana kwa kujya iruhande nkagenda mu rume mvuye ku ishuri yashakaga imirima minini kwa kugarura Karita kuva ikaragwe akamuzana hariya yagira ngo abana bige mu ncamake nkuko bavuze abana ba papa
twabuze turi umunani dusigaye turi batandatu abahungu batatu n'abakobwa batatu ariko bose bafite ingo kandi izo ngo zarateguwe zateguwe iki yaraduteguye kujyana karita mu ishuri kujyana karori mu ishuri kujyana regisi mu ishuri kujyana specialize mu ishuri abo bose kwari kugira ngo bagire ingo ubu twese dufite ingo zihamye zikomeye hano murumuna wanjye bamwita umudepite bamwita senateri bakamwita umudepite kubera uko ateye ariko biriya ntabwo byizana ntabwo byizana biriya biba byakorewe ubwo rero papa yakoraga agira ngo tugere ku byiza papa yakundaga siporo siporo kanize yarabizi n'ubu papa ejo wundi afatwa na stroke byamufasha ariho areba umupira imipira yo hanze yiburaye na hehe hanyuma agiye mu cyumba abandi bose bagiye kuryama niho yafashwe n'ubwo burwayi urumva ibyo bintu yakundaga ko yakundaga iterambere mu ncamake papa nibyo namuvugaho ni byinshi cyane ariko iyo minota ariko ejo nabivuze bihagije nagira ngo nabandi babimenye asigaye papa uhagaze ntabwo apfuye arazindutse aragiye mwumvise ba uhagaze nitwa uhagaze Charles uhagaze Donata uhagaze Caritas nabandi turahari turakomeye ntacyo iri zina rye ntago rizazima uhagaze azaguma aruhagaze muzaze kutureba n'ikindi gihe muzadusanga turuhagaze koko uhagaze bwuma kandi ndabashimiye mwese mwadutabaye mugira amahoro ndabizeza ko uhagaze igihe cyose azababa hafi yanyu murakoze mugira amahoro ya harakoze anyuzemo avuze bicaye nyine kuri mwanya twa dufite niwe wa mbere watunze ipasi niwe wa mbere waruze kumesa kagambara kandi akagoroye utuntu twinshi yaraziterambere cyane buriya abantu bamwigiyeho byinshi abazavuka nyuma barahombye turashoje rero kuri gahunda twakoreraga ahangaha kubera ko iminota twihayirageze reka mbabwire uko tugiye gukora rero tugiye gusenga hanyuma tujyana na yasaha baduhaye hari abantu batabonye uburyo bwo kuba bazanye imodoka zabo bwite ndagira ngo mbabwire yuko ahangaha hari kwasiteri iri butware abantu badafite uburyo bwo kugenda niba aba benshi iragenda igaruke ibyo twabisezeranye nabo no kuza kubagarura niko biri bugende irongera ibagarure nibasigara yongera ibagarure ariko mboneraho gusaba n'abandi bazanye imodoka kandi wenda zaje zituzuye twese twaje gutabara waba afite umwanya yatwara n'undi ntihagire imodoka iza kuza kugenda ubusa kandi abantu basigaye ubwo rero nanjye ndagira ngo mbashimire uburyo mwatubaye hafi n'uburyo mwadutabaye n'uburyo muzakomeza kutuba hafi hari amagambo aza kuza gukomeza kuvugwa n'abatabonye umwanya nitugira ubundi mwanya turaza kuza kububaha baze kuwukoresha no muri gahunda yo gukaraba kandi n'uhagarariye umuryango araza kugira umwanya ari bukoreshe abashimira uretse jyewe nanjye rero reka mbashimira Imana ibaha umugisha reka rero dusenge data mwiza kandi Imana yacu reka tugushime tuguhimbaze izina ryawe rihabwa icyubahiro nta kijya kigutunga urumenya amateka ukamenya n'iherezo rya buri wese isi tubayeho nuko iteye niyo gutaka no kuboroga no kurira reka tugushimire yuko wateguye aho tutazarira igihe kimwe ugiye kuzahanagura amarira ku maso reka tugusabe kutaka no kuboroga ko bigiye kuzashira uzadehe kuba muri icyo gihugu ubwo tubabaye tukaba dushengutse imitima ni wewe wenyine waduhumuriza humuriza umuryango humuriza abana ndetse uhumuriza n'abadahari bari kure kubera impamvu ukabaka imitima ya buri wese reka uyu munsi warure tuyu munsi ibiganza byawe tubone gukomera no gushaka kwawe mu izina rya Yesu reka rero dusoze turada gusaba abantu bagaza aho ngaho umwanya babasore badufashe n'ubundi bagiye kuza gufata umubiri hanyuma bawusubize mu modoka yawuzanye hanyuma ubwo twese turaza kuza kugenda dukurikiye murakoze rero naho mukanya Jonza va mere Tajani
nira mama oro ifitu mutima urukundo ukwigenga ngishimikwiriye umunwe zero nububaba nosabinza nira mama oro amba hafi ndetse buri Andanje ne dumunuwe ajanyi koere ni mitwaro niwe data kandi niwe mana buku kwa jantunga buri musi ajanda
kugira ngo umwanya tuza kuzana none kudupfira ubusa abantu bafite indabo bazanye kandi baza gutanga baze kwegera hano nabo babandike akanagira ngo rero mu gihe igikorwa cyo kwandika bazanye indabo kigikomeje kugira ngo babwire yuko ahangaha tugiye n'ubundi gukomerezaho umuhango wo gushyingura kandi n'ubundi turifashwemo na Pasiteri Dan ndagira ngo mu gihe gahunda yo kwandika abazanye indabo Pasiteri Dan tumuha akanya azakomeze umuhango ujyanye no gushyingura murakoze dusabe babasore badufashije kugira ngo begere imodoka hariya bazana umubiri hano ubwo ni imodoka igifite ururabo nayo yakwigira hino nayo bakaruzana ubwo turagira ngo byose tubitegure tutaza kugira undi mwanya tuza kuza kuwangiza abasore rero mwegere hariya ku modoka kugira ngo muzane umubiri hano Pasiteri akomeze gahunda ijyanye no gushyingura ngo dukomeze tubasabe hari indabo tutariho tubona aha ngaha kandi ishobora kuba zaje mu modoka y'umuntu tutazi ndagira ngo umuntu wibuka yuko hari urabo twashyize mu modoka yaza kuza kutubwira turukureyo kuko hari izo tutariho tubona kandi mu kanya zigiye gukoreshwa umuntu ufite imodoka ziko hari urabo yazanyemo adufashe kugira ngo turubone kuko hari izo tutariho tubona aha ngaha kandi mu kanya zirakenewe Sanga mugi shogawe, mazeni hishe mugi chuchu chawe, ziru kanyiri nebe awe, o data. Jinzagu sanga mugi shogawe, mazeni hishe mugi chuchu chawe, ziru kanyira. Kare tutamurutse umubiri mukomeze mutambuke baba sore mudufashe kurutse umubiri mutambuke
Yesu abishaho turaza kubasaba rero igihe mu biri mu rutwa kuza hano abashoboye muraza kuza guhaguruka kugira ngo twubahirize Shobe guhaguruka mwahaguruka kubahiriza umubiri w'umubyeyi wacu Murakoze rero mwakwicarira mwakwicara gahunda zigakomeza Dije rero dufashe ugabanyeho asigaye pasiteri akomeza imihango yo gushyingura Murakoze Murakoze cyane umwanya tugiye kumva kandi ijambo ry'Imana turarisoma umwanya muto hanyuma nyuma yaho ndi busabe abageze umuryango wa bugufi baba aribo bigira imbere hano n'abashumba dushobora kuba dufite hanyuma dukomeza n'umuhango wo gushyingura abantu batiyandikije ku ndabo umurebe kugira ngo nabyo bigende neza ibyahishuwe ibice 21 Yohana bamuciriye kukirwa aho batekerezaga yuko ari bugweyo bamuzijije ubutumwa bwiza hanyuma Yohana ho yarari ijuru rakinguka yumva ijwi Imana iramusanga ngaya amagambo mwe mubaretse gake ndaje ndabahamagara dore ngaya amagambo yabwiwe n'ijwi ryavuganaga nawe hanyuma Imana iramwereka iramubwira ngo mbona aratubwira ati mbona ijuru rishya n'isi nshya kuko ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari bishize n'inyanja yari itakiriho mbona ururembo rwera Yerusalemu rucya rumanuka ruva mu ijuru ku mana rwiteguwe nk'uko umugeni arimbishirizwa umugabo we numva ijwi rirenga rivuye kuri ya ntebe rivuga riti dore ihema ry'Imana riri hamwe n'abantu kandi izaturana nabo nabo bazaba abantu bayo kandi Imana ubwayo izabana nabo ibe Imana yabo izahanagura amarira yose ku maso yabo kandi urupfu ntiruzabaho ukundi kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi kuko ibya mbere bishize nagira ngo bavane muri aya magambo ya Yohana yeretswe arareba abona ijuru mu gihe cye cya nyuma Yohana yerekwa yagize areba mu ijuru ndetse n'ijwi ryavuganaga nawe nyuma y'ibyo yeretswe
kuza rimwereka yuko urupfu bari bamushize mu maboko hari umunsi ruzaba rutakiho. Amarira yaririye muri icyo nayo abwirwa yuko azahanagurwa. Kanongere mbabwira amarira yaririwe kuri uyu musozi ayaririwe hirya no hino mu mibabaro tugira duhura nayo. Uwiteka Imana izayaduhanagura kandi urupfu ngo ntiruzabaho ukundi. Iherezo ry'ibyo n'ibyo byose tubonesha amaso rizagera. Reka nongere mbabwira ibyiringiro. Ibyiringiro nk'uko nababwiraga dufite ibyiringiro abizera, dufite ibyiringiro birenze iyimva mu bana hano y'amakaro, dufite ibyiringiro birenze izimbaho mu bana hano, dufite ibyiringiro birenze ferabeto na sima iri buge hejuru y'imva. Ubwo impanda y'Uwiteka izavuga ibi bituro bizakinguka bwa bugingo bwari bwaragiye ku Uwiteka Imana buzagaruka mu mibiri mishya itabora, buzagaruka nk'uko mubona hasi hariya hariyo imirima, hari ibishyimbo mubona hari ababibyemo ibishyimbo, ikishyimbo kirabanza kirapfa kirabora kizukana undi mubiri mushya mubona hariya. Natwe iyi mibiri intege nke, iyi mibiri ipfa, umunsi w'umutuko tuzahabwa imibiri mishya idapfa kandi itabora, ubwo urupfu ruzakurwaho. Mwongere ibyiringiro, ibyiringiro dufite birenze uyu musozi wa Rusororo. Reka nsabe umuryango wa bugufi wigire hino, ba basore badufashije mwongere mwigire hino tuyigeze hano, hanyuma dukomerere mu mwami, mukomerere mu mwami, twongere tugire ihumure. Ndasaba ababyeyi, abana, umuryango wa bugufi, buzukuru mwigire hino hano kuko uyu ni wo mwanya tugiye gukora umuhango nyirizina wo gushyingura. Ufata ifoto umusaraba nawe yigire hino. Hanyuma ufite twa turabo dutoya tuba mu nkoko nawe yigire hino iruhande rwanjye. Ubaho umwanya baterura. Turashaka rwa rurabo rujya ku isanduka na burubonye hepfaho ruzane mu rushireho. Nziza cyane twasezeranijwe n'Imana. Niruhagera turakomeza. Nufite indabo zimwe zo ku nkoko dukoresha dushyingura nawe yigire iruhande rwanjye.
murakoze cyane. Thank you. Dore ngiri ijambo Uwiteka Imana yabwiye Adamu iramubwira iti iramubwira ngo gututurikana ko mu maso hawe niko kuzaguhesha umutsima urinde ugeza ubwo uzasubira mu butaka kuko arimo wakuwe uri umukungugu mu mukungugu nimo uzasubira. Iyo ni ijambo rikomeye Imana yabwiye Adamu na Eva iribabwira bamaze kuyicumuraho bamaze kutayumvira yabibabwiye mbere y'igihe bahitamo amahitamo yabo kutumvira bahisemo kutumvira iri jambo niryo Imana yababwiye bavandimwe kuva uwo munsi urupfu rurinjira urupfu rugera mu isi ariko mukomere muhumure kuko Yesu yanesheje urupfu. Uru mukungugu mukungu nimusubiye tegereze umuzuko ubw'impanda y'Uwiteka izavuga ubugingo bwe buri mu biganza by'Uwiteka. Data mane yo mu ijuru we waremye ijuru n'isi ijambo ryawe wararivuze gupfa turapfa turagushimira yuko bitarangiriye aho ngaho amateka atarangiriye aho wongeye kuvuga yuko abapfuye bazazuka nabyo turabyiringiye twabonye abapfa bapfa mwami dutegereje muzuko ubwo nabazuka bazazuka watubereye urugero wamaze mumva iminsi itatu urazuka wazuye Lazaro wazuye umwana wa Yayiro twiringiye dashidikanya yuko abaryamye ku misozi yose y'isi igitondo kimwe cy'umuzuko impanda y'Uwiteka ubwo izavuga twese dufite ibyiringiro yuko tuzagusanganira tudakozwe n'isoni izina ryawe nirihimbazwe iteka icyubahiro kibi cyawe ibihe byose tuzongera kubona abacu abamizwe n'inyanja abapfuye mu mpanuka abashinguwe hose tuzababona kandi tuzabamenya ubwo tuzahurira mu bwami bwawe mu izina ry'umwami wacu Yesu amen. Reka nsabe nanone aba babyeyi bashyireho indabo kurikireho abana kurikireho abuzukuru murafataho n'abandi dushyingura. Gahunda azafata mikoro usoje yego usoje asubirayo hariya ubahereza n'abandi bigira hino usoje kugira yigira hano hari ibikorwa biri buhakorere mutaza kugira MC arakoze Pastor Dani kuri igikorwa cy'umuhango wo gushyingura abamara gushyiraho indabo barasubira mu byicaro
satana tabaza biwe bose umisi ariko singira ubwoba nase gutabara nacangira komba. Hari windi sinziza cyane twasezeranijwe n'Imana tuyitegereje twizeye kuko Data idufitiye. Tuzaririmbira mu ijuru indirimbo z'abakijijwe ntituzongera kubabara tuzashira agahinda rwose mu minsi yose wa mutima w'Imana. Yeah.
ndagira ngo harasigaye gahunda ijyanye no gushyiraho indabo nubundi muragumya mwicare gutyo tuzajya tugira duhamagara kuko nari nasabye ko abantu bose bane bazanye izindi ntarinzi biyandikisha kandi babikoze ubwoza gucikanwa ne turaza kumushakira kandi kanya nyuma twari tugize ngo babana b'abakobwa bigire hafi aha baze kuza kumfasha gushyikiriza abari budufashe gushyiraho indabo babe hafi aha ngaha noneho abo nzajya mpamagara bazajya bazamo bashyikiriza ururabo kugira ngo barushyire hano ururabo rero abagiye kutubimburira iyi gahunda n'uwo bashakanye kandi ndagira ngo nifuze ko azaherekejwe na mukuru we ubwo ndavuga ba Teddy bombi bahaguruke baze bashyireho ururabo babafashirize kubahagurutsa murakoze cyane babyeyi umaze kudushyiraho ururabo imana ibahe umugisha abandi bagiye gukurikiraho n'ururabo rw'abana bose bafatanyije nibo bagiye guhaguruka abana bose mugiye kuza bana ba Muzehe Matias muze hano mushyireho ururabo twasezeranijwe n'Imana urwo n'ururabo basangiye bose murakoze cyane Imana ibahe umugisha murakoze cyane ubwo harakurikiraho Family Charles ubwo baze nabo bashyireho ururabo ngo Charles yahindukiraho yarageze Family Charles nimwe mujye gushyiraho ururabo murubashyikirize ubwo n'abana bayo bari hafi banyumva nabo bakugira hino bagafatanya uhagaze bavuze ngo Charles ntibarize famili uhagaze Charles mudushyireho ururabo murakoze cyane harakurikiraho famili Kayihura Alex Family Kayihura Alex mutambuke muze mushyireho ururabo Family Kayihura Alex mutanga kanya ndabona bariho baza Alexi murakoze Imana ibahe umugisha harakurikiraho famili ya Manirakiza Baltazar naho batambuke baze bashyireho ururabo famili ya Manirakiza Baltazar batambuke
utambuke murakoze cyane famiye mana nakiza Baltazar harakurikiraho famiye ya Tesfari famiye ya Tesfari yaba hari batambuke babahurabo famiye ya Tesfari ntago bari hafi reka mbikite habandi famiye ya Tesfari na Caritas kagiye gutyo kujya ngo wenda byumvikane barahari okay reka dukomeze tugiye kuri famiye ntaganda famiye ntaganda Tesfari yes yawa mwa bahagarariye murakoze cyane karibu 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 murabahagarariye nibyo ntago bari hafi ariko murakoze cyane famiye Tesfari murakoze cyane Imani ibahe umugisha famiye ntaganda ni kumwe na dusabe uhagaze namwe mwatambuka mukaza bakabahurura mukashyiraho abo niba abana nababwiye batari ino ariko bafite ababahagarariye yego takuguri wenyine cyangwa harabandi bari kure yaba bari kure ntacyo baje ndababonye baje famiye ntaganda wena dusabe uhagaze murakoze cyane bari bari kure ariko barahari famiye uhagaze Kariste uhagaze Kariste ashobora kuba afite abamuhagarariye nabo batambuka uhagaze Kariste hari n'abandi nahoze mbona yahoze yohereza ngo baze kumuhagararira muri iki gikorwa bari hafi baza bakamuhagararaho aramuhagarariye mukuru we Alexi urakoze cyane Imana iguhe umugisha famiye Rugina batambuke baze ashyireho urabo famiye Rugina koze famiye Rugina ubwo kadusaba ubuyobozi bukuru bushaka PSD utambuke muze ushyireho ururabo ubuyobozi bukuru bw'ishyaka PSD abahari batambuka bakaza tukabahura bakashyiraho murakoze ndababona murakoze cyane ubuyobozi bukuru bwa PSD dushyiraho ururabo reka dushyireho famiye rwa Nyagatare batambuke nabo babashyikiriza ururabo rwa Nyagatare mwatambuka bakabashyikiriza ururabo
Imana ibahe umugisha. Harahita hakurikiraho
muyenzi generation muyenzi generation ni bakurikiyeho yaba ari hafi baze yego bari hafi nababonye muyenzi generation ni babaje barahita bakurikirewaho na famiye Bimenyimana Petero baye bitegura famiye Bimenyimana Petero barabitegura nyuma ya muyenzi generation Muyenzi generation mudushyire hurabo murakoze cyane Muyenzi generation ikipe nziza Imana ibahe umugisha murakoze cyane Nari mvuze ko hakurikiraho famiye Bimenyimana Petero abahari batambuka Bimenyimana Petero Bimenyimana Petero nabahari reka mitengurikizaho famiye Semunyana famiye Semunyana mwese muratambuka uzi ko akomoka kwa Semunyana wese ariko mushyiremo ko kwihuta uretse abo bakecuru muterura abandi bihute muryango wa Semunyana Yamaha, but I thought, how about the singers? No, not you. I'm not going to be able to do it. Petrovaje, now I'm going to go to the hill and I'm going to go to the hill.
famiye Bimenyimana Petero ni mu makurikira none nawe abuze ubwo muje amahirwe murakoze cyane Jateri Harimana Emmanuel murakoze cyane reka noneho mwite gutabuka famiye Bimenyimana Petero nawe mbahamagaye mu kanya mugihe hirya cyangwa ntarahagera abashyikiriza urugo rwanyu namwe mushyire hariya abaturanyi bakayihura reka isi baturutse ikibungo reka nsabe nabo ko bigira hino baze bashyikiriza ururabo abaturanyi bakayihura reka isi baturutse ikibungo ntabwo bari hano barahari yababonye murakoze yego mutambuke harahita hakurikiraho abaturanyi amanga kiza baritazari nabo bari bitegura nabo bakurikiraho abaturanyi bakayihura alexi baturutse ikibungo imana ibahe umugisha aba ni abaje bahagarariye abandi ndabizi ko haje benshi murakoze cyane nari mpamagaye abaturanyi ba Manirakiza Baritazari yaba bahari nabo batambuka bakaza ndababona murahari turabashimye Imana ibahe umugisha mutambuke muhagarare abandi hakurikiraho abaturutse Rukira batumye na Rugina nabo bari bitegura barakurikiraho murakoze cyane abaturanyi ba Manirakiza Baritazari nibo baje ndibwira yuko ari benshi ariko barahagararira abandi barahari mudushyirireho ururabo Imana ibahe umugisha harakurikiraho abaturutse Rukira baje barekeje Rugina namwe mwigire hino nimwe mukurikiraho mwe mukurikiraho nyuma y'uyu muryango murakoze cyane turabashimiye Imana ibahe umugisha yego murakoze murakoze abaturanyi ba Manirakiza turabashimiye Imana ibahe umugisha abaturutse Rukira nimwe mukurikiyeho harahita hakurikiraho famiye Giharango nayo iraba yitegura nyuma y'abaturutse Rukira muze namwe babahurura bamushyireho kandi twabashimiye Imana ibahe umugisha mukomeze imbere mutambuke muratinda murahobera na nyuma murakoze cyane abaturutse Rukira turabashimiye Imana ibahe umugisha famiye Giharango niyo yarikurikiyeho mutambuke famiye Giharango mutambuke Sylvester famiye Giharango nibo baje babashyikiriza ururabo famiye Giharango kugaba kazana bari bitegura nibo bagiye kudukurikiraho gushyiraho ururabo nabo bari bari hafi murebe kameramani murakoze cyane famiye Giharango abakazana bari bitegura nabo bakurikireho baze bashyireho ururabo abakazana bari hafi cyangwa baracyahuze mbe mbarenze ubwo ndabona baje abakazana batari hafi abahari bahagarariye abandi ntacyo bitwaye mutambuke ndabona muhuguza mwavaga kure Thank you.
yego ndabarwa bakazana ubwo harahita hakurikiraho famiye kanyankore Alexi nawe atambuke famiye kanyankore Alexi nawe atambuke umuryango wa kanyankore ntabwo bari hafi reka mbe nkurikijeho upendo family upendo family batambuke upendo family ntabahari nabo ye barahari family yatambuke aha upendo family wahavuye family murema viani family kanyankore murakoze cyane imana ibahugisha murema viani niwe bagezweho family murema mutambuke harahita hakurikiraho family katabarwa Gilbert niwe bakurikiraho baye bitegura murakoze cyane famiye murema imana ibahumugisha famiye Gilbert katabarwa mwemukurikiyeho babashyikiriza ururabo famiye ostaje dukorera nibatambuke dusigaje minota 2 gusa bagiye kudukubita twatinze ubwo rero abantuye kubabwira bigire hino abavandimwe bahagarariye kibina cyandera nabo baye bitegura hanyuma umuryango wa Kamanzi baye bari hafi umuryango wangamije abo mvuze baye bakurikirana vuba vuba kuko bambwiye ko dusigaje minota 2 bakadusonera ubwo rero famiye dukorera nimutambuke mwe muri hafi niyo mpamvu basomye kugira ngo mwemwigiye hafi ya hanyuma hahita hakurikiraho abavandimwe baturutse imbere y'ikibina bafatanyije na Charles nabo bakurikireho ubwo kandi nimutire ndabasimbuka pe ubwo ngubwo baje nababonye hahita hakurikiraho rero murakoze cyane rukorera Kamanzi bahita bakurikiraho umuryango wa Kamanzi yego abangaba n'abavandimwe aha murakoze cyane abavandimwe umuryango wa Kamanzi uri hafi umuryango wa Kamanzi uhita ukurikirwaho nangamije nabo bari bakurikiranye hafi hafi abavandimwe murakoze cyane imana ibahe umugisha ndabashimiye umuryango wa Kamanzi ukurikiyeho yego bahageze bahita bakira ukurikirwa n'umuryango wangamije nabo bahita baza hafi umuryango wa Kamanzi murakoze cyane nange ndababona mwahageze imana ibahe umugisha aha hanyuma umuryango wangamije nawo ukurikiyeho hari nakurikiraho umuryango wa Muvunyi Muvunyi nawo baraba bari hafi yego aha murakoze cyane kandi umuryango wa Kamanzi
wangumije ego imana ibahumugisha famiye muzi kurote mawo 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 yego ni wowe washye murakarama imana ibahumugisha murakoze cyane harahita bakurikiraho rero famiye rutamu mutambuke Famiye Rutamu Famiye Nyamasenga nabo barahita bakurikiraho inshuti za Caritas zaba ziri hafi murakoze cyane Famiye Rutamu Famiye Nyamasenga murakoze cyane Famiye Nyamasenga barahita bakurikiraho inshuti za Caritas nabo bari hafi Famenya masenga murakoze cyane Imana ibahe umugisha murakoze cyane inshuti za Caritas Famirwa Bukumba bakurikireho Famirwa Bukumba bakurikireho Famirwa Bukumba barahari yego ndabona baje muyihute hanyuma hari abamama bo muri Asamburi Kuzi yabo bahari bari bampaye gahunda nabo barakurikiraho Famirwa Gasana nabo baraba kwita bakurikiraho Famirwa Gasana barahita bakurikiraho murakoze cyane abantu zigamye amakuru asambure dudiye bari hafi nabo baje hafi baze bashyireho ururabo abantu b'ikibungo bari kumwe na Habimana nabo babe bari hafi murakoze cyane abo abakobwa b'abasabure bibiye imana ibahe umugisha hanyuma abavuye ikibazo bari kumwe na Habimana namwe ndabona mwaje namwe baho urabo ya sinzi yaba hari uwasimbutse kubera kwihuta sindizi cyangwa abasigaye ari abo abatari babonetse kuko ndabona habisigaye nka zingahe ndabona nari nasomye batashoboye kuboneka hari ugusaza twahoze tuvuga Matias wo ku mujyi wo ku muhanda wa mbere atari uwo mu gikombe aze ashyireho ururabo wa wundi wakuranye n'uyu musaza bitiranwaga Pastor Dan urabo witegura nawe urakurikiraho cyangwa ubanze ndabona wa musaza ataraza watambuka yarahari arahari namubonye Matias wo ku muhanda namubonye mushyikiriza ururabo Bawe batubwira amateka yo ku muhanda no mu gikombe. Pastadani, Fabio Pastadani mutambuke abari hafi. Nawe mushyireho ururabo. Fabio Pastadani ndabona wagezweho. Kigali ya Porto batambuke bashyireho ururabo barahari se cyangwa haragusoma badahari Kigali ya Porto Department baranyumva ntabahari baza baje kurambirwa ndigire yuko rero kereka abona ahamagaye ntasanga badahari ubwo babonetse sasa simugire capcap abakorana na Belinda nabo batambuke dusigaje ngira ngo ururabo rumwe tukaba dusoje abakorana na Belinda batambuke
abakona mabirinda namwe bashyizura aho ngaho famiye musomera rero mutambuke nimwe muri bukure igikorwa cyo kudusoreza ikindi gahunda yego famiye musomera mutambuke yego nimwe muri bukure igikorwa cyo gusoza igahunda reka rero nsabe mbere yuko dusenga Gakwaya Gakwaya Emmanuel uhagarariye umuryango uze ugire ijambo uvuga hanyuma Pastor Daniel arakoze gusenga tubabwira gahunda yindi ikurikiyeho murebe imbere Gakwaya Emmanuel umunota umwe hanyuma tubabwire igikurikiyeho turaza gusenga dusenga duhita tugarangira aho tugiye gukomereza murahamuraho mwese abo tumaranye iminsi hano n'abo twabonanye uyu munsi nitwa Gakwaya Emmanuel bakakanya nkaba ndi mu muryango wa uhagaze Matthias ubwo rero nkaba ndi intumwa y'umuryango mpagarariye umuryango umuryango uragira uti rwose mwagaharana umurava nk'uko n'ubundi muwufite ukubasha kudutabara kutuba hafi kuko mwagize neza cyane ndumva kuva nahagera ku wa kabiri mugoroba ntabwo nigeze twigeze twicara twenyine twabonaga abantu baza badufata mu mugongo kugeza kuri uyu munsi ubwo rero rwose ndavuga ngo umibanire y'umusaza nk'uko mwakomeje mubana namwe rwose muzakomeze mubane mugire umurava wo gukunda nk'uko n'ubundi mwadukunze ubwo rero niko umuryango babashije kuntuma kugira ngo mbashimire ngo byimazeyo ndetse ubundi ngo nimurana mu ijuru kuko ariho hasigaye kuzahurira muzakomeza mutaramane mubuguze abakire abasekere nk'uko byari bisanzwe ako kantu rero ndumva ariko bantumye ikindi nanone bati hari umwana waherekeje sekuru ubundi uko bisanzwe uwo mwana yitwa Kayihura Derek ntamubonye uwo mwana avuka kuri Kayihura Alex ubwo rero uwo mwana mu butumwa natumwe uwo mwana ni ukuvuga ngo ahawe inyana y'igaju ejo akazaza kuyireba rwose ubwo rero mugize neza murakoze murakarama imana itwongerere umugisha murakoze uhagarariye umuryango tugiye gusenga ariko reka tubabwire yuko nyuma yo kuva ahangaha tugiye gukaraba kandi aho gukarabira ni hafi ahangaha ntabwo ari kure mwese rero niho turi buhurire dukarabe ahasigaye abari busubire mu rugo barasubira abasezeranira hariya bajya kurebira kundira hariya ariko nange ndabashimiye Imana ibahugisha reka dusubize Pasteur Dani asoze asenga kugira ngo gahunda yari ikorerwa ngaha tugeze ku musozo mwihangane ni Gakwaya ugarutse burya rero niyo abantu bakuze bagera igihe bakagira amazinda mwihangane ikintu nabashije rero kugira ngo nibagirwe nkaba ntabagejejeho ubundi habaho gushyingura no kugandara ikigandaro ubwo rero ni ukuvuga ngo kubera impamvu z'abantu bagiye baturuka kure yenda batazagira bamwe ubushobozi bwo kuzagaruka muri ya minsi yo yiganduka twifuje yuko rwose twashyingura tukaba twashyizemo no kuganduka ariko bitatuma muzaba ufite umwanya kudufata mu mugongo tukaganira ariko bitavuze yuko hari ikigandaro
none kuko uwo muhango ntabwo uzabura igihe kini cyagera haciye iminsi umuntu amaze kwikusanya abonye agatike tuzabamenyesha igihe cyo kwibuka uwo musaza tumugandukira murakoze nyeri bagiye ukingenzi ariko arakibutse imana imuha umugisha murakoze cyane kambasabe tugejeje twese duhaguruke mwami imana turagushima igitumye tugushima nuko uyu munsi uyu mubyeyi atabaye nk'abandi imyaka ishize myinshi batigeze bagira ababasezera abashyingura mu cyubahiro turagushimira yuko uyu munsi umuryango inshuti abavandimwe babashije kumushyingura mu cyubahiro izina ryawe nirihimbazwe tugushimiye yuko wabanye natwe ukaduha imbaraga turagushimira yuko watuyoboye ugakomeza kubana natwe kuva dutangiye ndetse no mu bihe byabanjirije uyu munsi wa none turabizi neza mwami yuko ubera hose icyarimwe ukomeze kubana natwe aho tugiye gukaraba mu muryango ndetse no hirya no hino aho abantu bari bujye mu mpande z'iki gihugu kuko kwawe kwiza ukomeze kubana nabo kandi ubwiza bwawe babeho ibihe byose turagushima mu izina ry'umwami wacu Yesu amen murakoze rero imana ibahe umugisha twese twerekeje hariya aho dukarabira hasigaye ubundi butumwa turabufatira hariya reka rero tubashimire byimazeyo kandi buri wese wadutabaye imana imugire neza Soon as
abwo yabyiteguye bega nuko yavuye muri sala ajya mu cyumba yumva ibintu nyine birakwese umutwe ni stroke ni kwifata yo wabura umuntu muto ni wabura umukuru wese ni kwifata yaramfashe rero arwara paralyze igice kimwe ubwo abaturanye baramwihutije amugeza kwa muganga umukuru w'umudugudu w'akamashashi hari aho atuye ubwo tubimenye uwo munsi bukiye turaza kuva icyo gihe nakoze kuba hano dusimbura n'abandi mwabonye abana bahoze twahaye ibihembo badukoreye igikorwa cyiza cyane kudufasha kurwaza ntabwo byari byoroshye ku muntu umwe kuva icyungo nkaza nkamurwaza nkongera nkasubirayo ariko arabadufashije naba ntahari nabo bakaba hari mamepa akaba hari karora akaba hari twese twarafatanyije ariko ndashimira hari n'abaturanyi benshi bagiye baza bakagi iminsi tube turaharara gutyo na gutyo muzee wacu rero ya musaza mwiza ya musaza ukunda abantu ingero zose abakuru n'abatoya ari umuntu utera urwenya ntabwo wamenya ko imyaka ye ariko mu bitekerezo bye yaganaga wajya n'umuntu ukiri mutoya rwose yabashaka kuva hariya akajya arika ugagenda n'amaguru ega rwaramwibye ariko nubwo rwamwibye ndashimira Imana impamvu nshimira Imana iyo ugenza kugenda wagasigara byari kwa bibi ariko hafi nzamanza kuba kuko mbona usigaye wenyine kandi ubundi wari ufite uwo muganira nawe ubure no nzarushaho kuba hafi twese twihangana icyo navuga ni ijambo ryo kubashimira mwese murakoze yarakoze Alexis no gushima uhagaze Charles reka nawe ugira icyo uvuga kuri aya mwanya mwiriwe murakoze cyane murakoze twishimye nyuma yo kubabara n'ubundi muri bibabara avuga ngo tuzabanza tubabare nyuma twishimye abakristo niko bizera tuzabanza tubabare nyuma twishime natwe twababaye ariko nyuma twishimye twishimye kubera iki
suko muzehe twamuherekeje nuko mwebwe mwamuherekeje mungana gutya tekereza iyo tuza kuba turi twenyine nkuko bavuze abana batandatu ntaho byari kuba ntaho byari gushimisha kidushimishe nuko mwadutwaye mwese uko mungana hari uko bagiye bashyiraho indabyo hariya babivuze hari n'abandi batabonye umwanya wo gushyiraho indabyo ariko bari badusabye umwanya ariko kubera ko twagiye kwa muganga tugatindaho gatoya byatumye gahunda ihindukamo ubwo n'abari basabye umwanya birahinduka ariko nk'umuryango wawuhagaze Matthias mubabaririye byose Imana yagiye yarabimbwiye nk'umwana nta muntu ushyashya ntawe nibyo yatujeho ibyo ujeho ni 99.99 na ka kandi ka zero n'ibice birigiri rimwe Imana yabimubabariremo kuri ubwo ndabashimira cyane cyane ntabwo nabona ibyo mvuga ni ugushimira ariko hano hari aba mama bacu tuzakomeza kubitaho tuzakomeza kubasura no kubabungabunga mu buzima bwabo ikindi igihe tuzacanurira bivugwa kwinshi gucanura gukurikira iyo tuzabagezaho gahunda ibi ngibi byaratunguranye kuko twe tuzi ko bari abarumuna bacu bo hanze bazaza twe dufite iminsi runaka aho batubwire bati ntabwo bishobotse kubera impamvu zitandukanye zo hakurya hariya tubigira vuba kubera abantu baturuka hirya no hino bari kwa muzehe baharara bakambitse nka murumuna wanjye waturukaga Kibungo hari abandi baturukaga hirya no hino nge nari i Kigali ariko abaturukaga kure byari bibagoye ubwo rero byatumye tubikora kuri uyu munsi hanyuma kuko batabashije kuza tuzapanga nabo ikindi gihe tutegure gahunda tutangaze ku maradiyo kuri za WhatsApp kuri za media zitandukanye icyo gihe ndizera ko tuzaba turi benshi kurusha ahangaha kandi abari baziranye nabo uhagaze ni benshi cyane imiryango abamuturu abamukomokaho ni benshi mwumvise umuryango wasize ko ari mugari abana basize umubare wabo abuzukuru n'abuzukuruza ngo turizera ko nitubahamagara muzatwitaba mwese ndabashimiye tubifurije urugendo rwiza mugire amahoro ariko hariya mu rugo uza kubasha kuhagera aze kuhanyura ku mugoroba n'ejo se ntahacike turakomeza tuganire dutaramane asigaye yindi komunike tuzabagezaho murakoze mugire urugendo rwiza murakarama ya harakoze rero shimira kandi nange mfasha kanya kuko bashimira Imana ibahe ibaho umugisha ndibwira yuko inshuti nyanshuti yibona mu byago iki ni igikorwa umuntu atakwibashisha atanakora wenyine ariko mwadutabaye muturutse ahantu hatandukanye ibi nabyo ntako tuzabyibagirwa nagira ngo rero nange bayoboye gahunda mbashimire uburyo ibintu byose byagenze kuri gahunda nubwo twari mu byago ariko byagenze neza ariko rero ishavu n'ibyishimo bijya bihura twari tubabaye ariko kandi turanishimye kubera ko mwadutabaye kandi mwatubaye bugufi abajya hafi rero n'abajya kure Imana ibarinde impanuka n'ibyorezo igihe kimwe izashimye kongera kuduhuza murakarama turashoje rero abari buze guherekeza umukecuru n'abandi n'umuryango ntakibujijwe abari bugira impamvu zo guhita bataha namwe tubifurije urugendo rwiza murakoze rero muganire dukarabe ibindi naho butaha Imana yukuri komeza kunyobora uranshishe mu nzira yo gukira